ubutumwa bwa Roho Mutagatifu n'ubuhe muri kiliziya? Hari umuntu rimwe wabajije undi ati Roho Mutagatifu ninde? Yari umwana nyine bari babajije ati mbaza nkubaze. Umwana nyamara yari yarabatijwe, yarahawe yajyaga mu misa ariko nta gitekerezo namba afite kuri Roho Mutagatifu. Ese ninde wigishije isi uwo Roho Mutagatifu ari we? Ni Yezu. Yezu niwe wabwiye isi Roho Mutagatifu wari we. Ntibyarekeye aho ariko aramuyisezeranya kandi aramanuka. Roho Mutagatifu aramanuka. Roho Mutagatifu aramaze kumanuka ku munsi wa Pentekosti, isi yaremwe bundi bushya. Abantu babonye imbaraga batari bafite, batinyutse ibyo batashoboraga gutinyuka, bakoze ibyo batashoboraga gukora nkuko Yezu yarabisezeranye. Abo bantu buzuye imbaraga maze batangira ubutumwa. Bahawe ingabire zose bari bakeneye kugira ngo bamamaze Nyagasani Yesu. Izo ngabire ni nyinshi nta nubwo zibarika, ariko uyu munsi dushobora kuvuga kuri imwe, ingabire yitwa kwigisha. Ingabire yitwa kwigisha. Intumwa zarahagurutse zijya kuvuga ubutumwa. Roho Mutagatifu amaze kuzisendera. Ese umuntu yabwirwa n'iki ko yahawe ingabire yo kwigisha abandi? Kuko abantu bose ntabwo bayifite. Niba nabo banayifite ntabwo yashoboye gukura. Nka cya giti gitoya, niba ni inturusu udashobora kubakisha, ntiwakigira sharupandi kubera ko nyine nta mbaraga gifite. Ingabire za Roho Mutagatifu ni nzima, zirakura mu buzima bw'umuntu. Igihe rero zikuramo, Roho Mutagatifu afite imbaraga zo kuzikuza no mu munsi umwe cyangwa mu isaha imwe kugira ngo zere imbuto zigomba kwera. Intumwa rero zahawe ingabire yo kwigisha. Ariko zigisha iki se? Baje kuri kuvuga iki? Icyo kibazo kukibonera igisubizo ntabwo bihimbaje cyane. Zahawe ubutumwa bwo kwigisha nde? Ubutumwa bwazo ntabwo ari amagambo, ni umuntu muzima ufite uruhanga rubengera n'ikuzo, rwatsinze urupfu. Ni Yezu Kristo. Yezu. Twumvikane, umunsi uzumva ko nawe udashobora guceceka Yezu, ko rwose Yezu Kristo yakuzuye mu mutima, ukaba udashobora kwihanganira kutamuvuga, uzavuga uti ingabire Roho Mutagatifu yo kwigisha nayihawe. Ingabire yo kwigisha ntabwo ari ububasha bwo kuvuga amagambo menshi. Hari abantu nyine bafite ururimi ruboroheye, ushobora kuba kuvuga amagambo menshi ndetse akenshi meza, ariko Yezu Kristo ntarimo. Ayo magambo ntakimaze kubyerekeye umukiro w'abantu, kuko umukiza n'umwe ni Yezu, ntabwo hakiza amagambo meza. Mutagatifu Agusitini niwe wabivuze neza ati amagambo anyura umutima ariko urugero rugahagurutsa. Kuko intumwa zuzuye Yezu Kristo abumwe nazo, ku buryo amagambo zavugaga yasohokaga yaka umuriro urukundo rwa Yezu, urukundo rwa Data, urukundo rw'abantu bose. Abantu bose bakuze urwo rukundo. Urwo rukundo ni Roho Mutagatifu. Ahavuzwe Yezu hose avugwa n'umuntu koko wahawe iyo ngabire. Yezu Kristo atanga Roho Mutagatifu muri abo bantu, maze bakarushaho kumukunda, bakarushaho gukunda Imana Data
ntabwo rero abantu bose bahagaze uyu munsi muri kiliziya bambabarire aho bari hose abo bari bo bose ariko bafite iyo ngabire yo kwigisha yo kumenyesha Yesu Kristo kuri ubwo buryo. Hari abafite ingabire yo kubwira Yesu Kristo abantu Yesu Kristo babwiwe aho kuvuga Yesu Kristo bahuye nawe, Yesu Kristo wahinduye umutima wabo, Yesu Kristo bakunze urukundo rumwe rwa mbere rubuzuza umuriro, ukumva ko Yesu Kristo aruta byose na bose, ndetse ko bibaye ngombwa umuntu yamupfira, ndetse ahora byiteguye nta bwoba. Intumwa ku munsi wa Pentekoste zuzura Roho Mutagatifu zigasohoka, zari zizi ko byose bishoboka, zo zari zahindutse, ariko abanzi bazo ntibari bahindutse. Ibyo cyose bashoboraga kuzigirira nabi, ariko nyamara ntizabatinye, zasohotse zuzuye urukundo, zuzuye akanyamuneza, zigiye kuvuga Yesu. Iyo ngabire rero irakenewe uyu munsi, irakenewe muri kiliziya yose, irakenewe ku isi hose. Niyo mpamvu abantu bose aho bari hose muri iki gihe twagombye gushyira hamwe n'umubyeyi Bikira Mariya n'abatagatifu bose, tugahamagara Roho Mutagatifu kugira ngo ku isi habe Pentekoste nshya, nkuko kiliziya yihamagaye ikayifuza, ariko mu by'ukuri kabitaragera, tukaba tukitegereje. Ariko ntabwo tugomba kwitegereza twicaye, aho kwitegereza dusenga. Intumwa ziteranye hamwe n'umubyeyi Bikira Mariya zihamagara Yesu mu izina rya Yesu, nako zihamagara Roho Mutagatifu, cyangwa se mu izina rya Yesu ziyambaza Data ngo zisendereze Roho Mutagatifu, maze bashobore kuvuga nta bwoba ko Yesu Kristo yazutse akava mu bapfu, yari umutegetsi n'umukiza. Ibyo rero nibyo dusanga mu byakozwe n'umutwe wa 2 umurongo wa 1 kugera wa 11 uko zuzuye Roho Mutagatifu, n'umutwe wose wa 2 uko zakoze ubutumwa zivuga Yesu. Wa undi mwishe yarazutse ni muzima. Ubutumwa bwa Petero intumwa abwira bo kuri Pentekoste, maze bose buzura umuriro wa Roho Mutagatifu. Dukeneye abantu batubwira Yesu kuri iki gihe, kandi kuri ubwo buryo abantu batubwira Yesu bamukunze, atari kurangiza umuhango. Kubera ko umuntu nyine yiyandikishije mu bagomba gutanga gatigisimu, nawe akaba agomba nyine kuyitanga, cyangwa se kuko ari umusaserodoti akaba agomba kwigisha umwanya w'inyigisho. Oya, kubera ko umuriro wa Yesu Kristo wakuzuye, ukumva ko udashobora guceceka urwo rukundo Yesu Kristo yakujuje uko byagenda kose, urwo rukundo ufitiye Yesu, iyo nkuru nziza ya Yesu Kristo wapfuye akazuka, udashobora kuyiceceka uko byagenda kose. Abantu nkawe turabakeneye. Ese wowe waba warahuye n'abangahera mu buzima bwawe bwose? Abo ngabo kuko bakubwira Yesu Kristo wapfuye akazuka, kandi wabareba mu maso ukabona ko bamukunze. Ese abo bantu mwarahuye? Niba mutarahura, erega bashobora kuba nta nabo, nkuko Mutagatifu Geregori yavugaga ati isi yuzuye, tuvugisha ukuri, yuzuye abasaseredoti, ariko abari mu murima wa Nyagasani, Imana ishobora byose bamamaza bakora ubutumwa uko bugomba gukorwa, abo nimbarwa. Uko ni ukuri, ntawe nciriye urubanza. Niba ndwiciriye nanjye nihereho, nanjye ngomba kwisuzuma nkareba ndimo ndakora iki muri kiliziya, nyimaze mwiki, abo nafashije guhura na Yesu ni bangahe? Ese mfite ishyaka ryo kugira ngo Yesu amenyekane, cyangwa ndashaka ingoma yanjye aho gushaka ingoma ya Kristo? Nyagasani Yesu Kristo rero atugirira ubuntu kuri iki cyumweru, maze
uwo roho mutagatifu asendera isi, asendereza abantu iyo ngabire yo kuvuga Yezu, guhaguruka bagiye mu butumwa, bagiye kubwira abandi Yezu Kristo yarapfuye, ni muzima, ni umutegetsi n'umukiza, inzu yose ya Isiraheli nibimenye. Nkuko Pawulo intumwa nyine bivuga mu byakozwe n'intumwa, umutwe wa 2 umurongo wa 36. Nuko rero inzu yose ya Isiraheli nimenye idashidikanya kuwo Yezu mwabambye Imana yamugize umutegetsi n'umukiza. Ntidushobora guceceka iyo nkuru nziza. Igihe cyose roho mutagatifu yadusendereye. Muvandimwe rero, niba wumvise ubwo butumwa, sabira isi yose wihereyeho kugira ngo roho mutagatifu twese adusendere mu by'ukuri. Ntawe utamukeneye, ntawe udakeneye kuvugurura, nkuko Pawulo nyabisabaga Timote mu ibaruwa ya 2 umutwe wa 1 umurongo wa 6 kugera ku 14. Ntawe udakeneye kuvugururwa ingabire ye, iyo ngabire y'abatisimu wasezeranye kwanga icyaha, gukurikira Yesu Kristo no kumwamamaza, kugira ngo iryo shyaka rikugurumanemo. Niba kandi wumva kutumwe kuvuga Yesu, kwamamaza Yesu, ibyo ni Yesu wabihanuye abibwira intumwa ze, hanyuma nyine biruzuzwa nkuko nyine igitabo cy'ibyakozwe n'intumwa cyose kibitwereka. Bahagurutse bagiye kwamamaza Yesu. Uhawe ingabire yo kwigisha, yaba umusaseredoti, yaba umurayiki, uwo ari we wese, ahaguruka agiye kuvuga Yesu. Ibindi byose ni amagambo adashobora kugira uwo akiza. Izina rikiza ni rimwe. Byakozwe n'intumwa umutwe wa 4 umurongo wa 12. Nta rindi zina twahawe sibye rya Yesu kugira ngo dukire. Ubutumwa rero bwa Yesu cyangwa se ubuhanuzi bwe buruzuzwa igihe roho mutagatifu amanukiye ku ntumwa. Ariko Yesu yari yabihanuye. Avuga icyo roho mutagatifu azaza gukora. Uwo mutagatifu yaduhishuriye, yatumenyesheje kandi akamuduhesha. Uwo roho mutagatifu Yesu amuvuga agira ati mu mutwe wa 15 n'uwa 16, ariko umuvugizi nzaboherereza aturutse kuri Data, roho nyirukuri ukomoka kuri Data, naza azambera umugabo. Urabyo azambera umugabo. Iyo abantu bitegura gukomezwa bango ni ingabire bazahabwa na roho mutagatifu kugira ngo babere Kristo umugabo mu bantu. Wowe wahambije Kristo hehe? Ninde wabwiye Yesu Kristo? Akamwumva kandi nawe akamuvuga, kugira ngo abantu nibamara kumva izina rya Yesu, mwisi mwijuru n'ikuzimu bose bapfukame kandi indimi zose zamamaze ko Yesu Kristo ari we Nyagasani, bihesha Imana se ikuzo. Yesu akomeza aho ni mu Banyafilipi 2 umutwe wa 5 umurongo wa 10 kugera umutwe wa 2 umurongo wa 5 kugera ku wa 11. Ariko hadukomeze muri Yohani umutwe wa 15, Evangelio mutagatifu Yohana umutwe wa 15 umurongo wa 26 n'uwa 27, aho Yesu avuga ati, ariko umuvugizi nzaboherereza aturutse kuri Data, roho nyirukuru ukomoka kuri Data, naza azambera umugabo. Namwe rero muzambera abagabo, kuko twabanye kuva mu ntangiriro, muzambera abagabo. Evangelio Yohana umutwe wa 15 umurongo wa 26 n'uwa 27. Umunsi roho mutagatifu azakuzura, ukumva ko uhagurutse kugira ngo uhamye Yesu, wemeze ko Yesu Kristo ari Nyagasani, ko Yesu Kristo ari umukiza, uzavuga uti nahawe ingabire yo kwigisha. Uzumva avuga Yesu amuhamya, uzavuga uti uri afite ingabire yo kwigisha. Kandi se umuntu atakubwiye Yesu ko ari bwo butumwa bwa roho mutagatifu, iyo ngabire ni bwoko ki? Uwo muntu aravugirwamo nande? Mu mutwe wa 16 Yesu akomeza agira ati, azampesha ikuzo, avuga roho mutagatifu, kuko ariko roho nyirukuri uwo naza azabayobora mu kuri kose.
roho mutagatifu, kuko atazavuga yitumirije ahubwo azavuga ibyo yumvise byose, roho mutagatifu, kandi akazabahanurira n'ibizaza. Azamesha ikuzo kuko azahabwa ku byanjye akabibamenyesha. Ibyo data atunze byose ni ibyanjye. Nicyo kinteye kuvuga ko azafata ku byanjye maze akabibamenyesha. Ivanjiri ya Yohana umutwe wa 16 umurongo wa 13 kugera kwa 15. Roho mutagatifu, wumvise ubutumwa bwe? Dukeneye abantu bo kuvuga roho mutagatifu, bo kuvugirwamo na roho mutagatifu batubwira Yesu. Nukuri turabakeneye. Dukeneye ko izina rya Yesu ryirangira mu minwa y'abatwigisha, bakatumumenyesha Yesu, Yesu. Ngo duhishurira uruhanga rwase kandi akaduhesha roho mutagatifu. Kano kanya rero reka twese dufatanye maze izina rya Yesu ryirangire mu kanwa kacu. Twakiriye roho mutagatifu, noneho reka dufatanye twese tuvuge Yesu. Iyo ngabire ya roho mutagatifu tuyikoreshe, tuvuga izina rya Yesu kandi turiririmba Yesu, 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 Yesu. Yesu, Yesu, Yesu,
Yesu rero ni mwiza kandi arakoze. Ku byerekeranye rero niyo ngibere yo kwigisha, ubu tugiye kuyisaba noneho kugira ngo Yesu ayihe abumva iki kiganiro cyangwa se ayivugurure mu buzima bwabo. Tugiye kwakira umuriro wa Roho Mutagatifu. Yesu yadusezeranyije ko tutazigera twimwa Roho Mutagatifu igihe cyose tumusabye. Turizera rero ku isengesho turi bukore nta gushidikanya Roho Mutagatifu yigaragariza buri wese, nta gushidikanya ariko, ahubwo witonde udatungurwa, kuko Roho Mutagatifu atwikiriye isi yose. Aho waba uri hose ntukangishe ngo ni kure. Kure ya hehe se? Kure ya Roho Mutagatifu se? Ibyo ari byose rero kano kanya twavuga tuti ni umwanya wo kuzuzwa Roho Mutagatifu. Dushobora no kuvuga gusenderezwa ku buryo bwihariye ingabire yo kuvuga Yesu, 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 Yesu.